usesengurira abantu guhura n'igifi kinini ubu ndavuga amazina akomeye cyane ya Senegal ndagira ngo uyu munsi usesengurira abantu ku bakinnyi batatu wambetwa Sadio Mane wa kabiri yitwa Idrissa Gueye wa gatatu yitwa Kalidou Koulibaly ngerageje gufata muri sekiteri zose zo mu kibuga inyuma nango sinzi nshaka gufata n'umuzamu mpere mu izamu Mendy Senegal ni champion wa Afrika Senegal ifite itike y'igikombe cy'isi Senegal ifite abakinnyi bari ku rwego rwa nyuma rw'umupira ku isi kuba twebwe turi munsi ya Senegal isi yose ibizi na dore ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yakoze urugendo rurerure yerekeza muri Senegal aho yirirwaje gukina umukino wa kabiri wo mu itsinda igomba gukina n'ikipe y'igihugu ya Senegal kuri uyu wa kabiri ku isaha y'isaha 3 zijoro hano za Kigali bizaba saa moya za Senegal kwizigira Jean Claude Ri ari kumwe n'ikipe y'igihugu reka atubarire inkuru Amavubi yageze muri Senegal kuri cyumweru saa 9 n'igice zo muri Senegal no kuvuga saa 11 n'igice zo mu Rwanda nyuma yo kumara amasaha asaga 15 mu rugendo abasore bose bahageze bameze neza ariko bahita bahabwa ikiruhuko n'umutoza Carlos Alosfera kugira ngo babe batari imbaraga zo gukora imyitozo yo ku wa mbere ku isaha umukino uzakinirwaho mu nzira zo kuva ku kibuga cy'indege werekeza kuri hoteli ibyapa bigwa ikaze mu Rwanda kare mu rurimi rw'Icyolof bimanitse impande zose mu nzira kandi nanyura kuri Stade Abdoulaye Wad izaberaho umukino mu gace ka Diemna Ntiyo taratangira guturwa cyane imihanda ni myiza kandi iragutse ariko nifuza kureba inyubako nziza zigezweho ntubibaze muri iyi nzira gusa ni Dakar umurwa w'amateka muri ruhago ahariye abatari bake ibiheruka babibaza Mosala uzarebera igikombe cy'isi kuri televiziyo natwe twese reka mvaho ngaruke ku Mavubi ishema ryo kuba umunyarwanda n'urukumbuzi rwo guhura n'abiwanyu byanze guhera mu mitima y'abanyarwanda batuye mu masaha y'ubuza abasore b'u Rwanda turishimye cyane kubabona kandi twishimiye ko mugiye guhura na Senegal twebwe tubari inyuma twizeye ko muzahesha igihugu cyacu ishema tubari inyuma rwose no gutsinda Senegal matchi twararebye twabonye twagejeje kunganya na Mozambique bira twari byishimiye cyane ntekereza ko rero Senegal ntabwo yabindi gutera ubwoba sibyo turi abanyarwanda kandi tugomba kwihaga agaciro urumva icyo kintu ndashaka kukibabwira abantu bose tubari inyuma abakinnyi bose ntibagira ubwoba ngo Sadio Mane nanjye nitwa jewe we know the Senegal is the favorite turabizi ko Senegal ari ikipe ihabwa amahirwe uretse no mu itsinda ryacu irahabwa amahirwe yo gutwara igikombe cy'Afurika kuko ni nayo ifite igihebuka ariko twebwe ibyo tubibona nk'ibyagakwiriye kudutera imbaraga kuko ni ikipe nziza ikomeye ifite abakinnyi bakomeye bakina ku mugabane w'Uburayi muri za shampiyona zikomeye ibyo rero ntabwo rwose byadutera ubwoba ahubwo dukwiye kubyifashisha tukagaragaza natwe icyo dushoboye n'urwego u Rwanda ruriho kandi ntabwo tuje hano tuje gutsindwa tugomba kugerageza gutsinda n'ubwo bose tutiteguye neza uko bikwiye Ambasaderi w'u Rwanda muri Senegal Jean-Pierre Karabaranga yaje kwakira ikipe y'igihugu ayizeza ko itazakina yonyine kuko kuwa kabiri ngo bazakora ibishoboka byose abanyarwanda batuye muri iki gihugu bakitabira umukino ku bwinshi Oya ni ibyishimo kubona twakiriye Amavubi hano n'abazanye n'Amavubi ni ishema iteka kubona abanyarwanda baje hano by'umwihariko Amavubi burya nabo ni abambasaderi abanyarwanda ba hano ntabwo ari benshi cyane ariko bahari bazaza bose twinjira rero mu busesenguzi bw'Amavubi mu by'ukuri twizera ko namwe rwose muri hafi kugira ngo tuyaganireho muri rusange nk'uko ambasaderi Bwana Karabaranga rwose uhagarariye u Rwanda ari muri Senegal ambasaderi w'u Rwanda muri Senegal nawe yakoraga ubusesenguzi muri inkuru nziza cyane kwizigira yari yaduteguriye riganigira ngo Amavubi duhera ku rugendo mbere yuko tuza kuza wenda gusa nk'aho tuyagira icyo tuyavugaho gato cyane kuko tugomba kuvuga Amavubi uyu munsi yewe nejo nyirizina ku munsi Amavubi azakiniraho ndetse no kwa gatatu yari yakinnye iminsi yose tuzaba tuganira ku Mavubi yacu yakoze urugendo rutoroshye kaduhera aho ngaho nta mpungenge y'uru rugendo ko yakoma nk'ukora aba basore Amavubi urugendo ntekereza ko ariko bari buze kugiruka kuko ku munsi w'ejo bagize umwanya wo kuryama kugira ngo baze kuba batananirwa cyane nyuma y'uko bakoze urugendo bakora muri South Africa bazana bagahita bongera bakora urundi rwajyana muri Senegal umvisha ko bagomba gukora déclassage hanyuma bakaza kuza gukora imyitozo ku mugoroba yayindi navuga ngo ya nyuma ibategurira umukino
technically mu bijyanye n'abahanga mu bijyanye no kumenya uko abakinnyi bagomba kuba baruhutse bakubwira ko ubundi byibura bisaba amasaha 72 hagati y'umukino n'undi hagati y'umukino n'undi ibyo byarubahirijwe nta kibazo kirimo nuko bango nyuma yo gukoresha imbaraga bakina n'ikipe y'igihugu ya Mozambique muri South Africa amasaha bagombaga kuruhuka cyangwa se umwanya wagombaga gucamo bawukoresheje mu rugendo ariko ntibari barimo barakina nubwo n'urugendo bwa rwo rusanurwa nanizo kwa rwo kuko narwo rugira so navuga ko wenda kuri Senegal harimo avantage kubera ko Senegal ikineye mu rugo ntabwo yigeze gatasa ikina kwa gatandatu iraruhuka iguma mu rugo still ntabwo yigeze ko rugo rugendo rwe nige icyo cyo kira avantage ya Senegal ariko ku rundi ruhande ku mavubi mu byukuri ntekereza ko abasore bafite ibyo batanga kabone nubwo nyine harimo ako kantu k'umunaniro bashobora kuba bakina bakaba bakwitwara neza hatagendewe kuri icyo gusa kandi ibindi byatuma batsindwa iyo yaba ari factory imwe ariko nto muzishobora kuba wenda zatuma batakaza umukino ariko gadufata urugero kuri icyo kintu riganira ko mujeho cy'urugendo rurerure mfasha urugero ku ikipe y'igihugu ya Gabo yavuye Barcelona yakoze umuti urumva yavuye Barcelona ikinshasa ariko Gabo byarangiye itsinze igitego kimwe ku busa cy'umusoro cyo muri Kivu Sport nabyo tubigarukeho urugendo ntabwo umuntu yavuga ngo cyangwa se amavuga avuga ngo tuzatsindwa kubera urugendo dushobora kugerayo habura amasaha 3 ariko cyambere ntabwo cyabari mu mutwe kugira ngo abakinnyi batagiye mu mutwe ntabwo bashobora gutsinda batiteye ku mpamvu zero zose nitujye kuvuga amavubi tureke kwitiranya na Gabo kuko yaba ari na opponent wa Gabo atandukanye na opponent wo dufite w'amavubi afite kuri uyu wa kabiri wendi wa Gabo turaza no kwigarukaho kuko navuga ngo Kongo irangayeho pe bitewe n'urugendo n'uburyo Gabo yagiyemo kuko Gabo binatandukanye kure n'urugendo amavubi yakoze kuko baje n'insigane bamwe kwabo abandi kwabo wenda n'umukino tuza kugarukaho reka twigarukire ku ikipe y'igihugu Rwanda amavubi kuko gutsindwa ntekereza ko icyo na Carlos ari bukore no kuganiriza abakinnyi be cyane nta muntu numuza kurenza ingoye ko amavubi kujya gukina Dakar agize urugendo rugoye nyamara ariko kuva South Africa kugaruka mu Rwanda ntagari urugendo rugoye ko muri iminsi nta ntago hazamo ama escale ni uguhaguruka Africa y'epfo ukaza direct mu Rwanda yego gusa bitewe n'uko hagati byabaye ngombwa ko umukino utagikiniwe ihuye nibyo byakostinze amavubi kongera kugira urugendo rurerure kuko nubwo mutarugarutseho murabyuka ko bahagurutse Afrika y'epfo Johannesburg bahita bagera i Kigali bageze i Kigali mu masaha y'ijoro mu gitondo saa tanu bajya gukora déclassage ahari mu karere ka Bugesera aho bari baherereye barangije ntekereza ko bavuye mu myitozo bikoza muri douche bafata lunch bahita bazinga ibikapu byabo bajya kuri airport nta mwanya munini babonye wo kuruhuka none urugendo rwo kujya Dakar ahubwo rwakomeye kurusha urwo bakoze bava Afrika y'epfo cyangwa bajya Afrika y'epfo kuko noneho hajemo na escale bituma bagera Dakar kuko bafashe izindi nzira bisiko baciye mu Buruseli noneho babona kugera Dakar mu gihugu cya Senegal ibyo ngibyo cyambere na mbere Carlos na timu ye babyibagirwe nibyo natangiye mvuga ngo intore ntiganya ishakira inzira umubiri babwira bati tuje muri match tuje guhatana twibagirwe ibyatubayeho byose kuko iyo baza kutagira urugendo bakabe bari mu Rwanda cyangwa iyi match itaba muri izi condition bakabe barageze Dakar imbere bagakorera umwitozo wa mbere batagiye gukorera kuri stade bazakiniraho ko murabiswara amasaha bemererwa na CAF kugira ngo bakorere kuri icyo kibuga nibura bakagira imyitozo bakorera ariko uyu munsi iki gitondo bagiye gukora déclassage baze gukorera ku kibuga nyirizi uyu munsi nimugoroba ari nabo bazakinira ku munsi wejo in fact nta mwanya bigeze babona wo gufiringa ikirere cya Dakar no gukora imyitozo no kuganira yewe kuko mu rugendo nta n'ibiganiro byabaho ariko hejuru y'ibyo byose nibabirenge ubu ngubu ikintu kigiye gukorwa kirenze ibindi nuko Carlos aganiriza abakinnyi be yamara kubaganiriza bo ubwabo nibo bazi intego bafite kuri uyu mukino nyuma yuko tubonye inota rimwe kuri Mozambique none turaza kwitegura dute uyu mukino uyu ni umukino ni do or die ni umukino amavubi akeneye
uburyo ni buriya kuri nota rimwe ku ikipe y'igihugu ya Senegal nubwo tujye mu mpapuro tubona ko ari ibintu bidashoboka. Senegal yatsinze Benin ibitego biri ku busa. Senegal bitatu ku gitego kimwe. Senegal iheruka mu Rwanda 2015 bahaciye bakomeza umukino wa gicuti bakinaga batsinze u Rwanda ibitego biri ku busa. Nubwo squad yaba ari Senegal yaba ari Amavubi habayemo impinduka ndetse ni Senegal ya 2015 itandukanye cyane n'iyi umunsi kuko ifite motivation ivuye mu gikombe cy'Afrika baragitwaye. Senegal iri Qatar iheruka gusezerera muri playoffs ikipe y'igihugu ya Misiri ibona itikijyana mu kino ya nyuma y'igikombe cy'isi kizakinirwa muri Qatar. So rero ni umukino mu by'ukuri nubwo kugeza ubu nta muntu n'umwe akwicara ngo yihandagaze nubwo nuvaga mu kanya ambasaderi avuga ngo Sadio Mane ni izina natwe dufite abakinnyi ariko burya statistique ntago zibeshya gusa nanone Carlos agomba kuganiriza abakinnyi be bakagira character itandukanye bakaza no kugira uburyo bitwara muri uyu mukino uza kubahuza n'ikipe y'u Senegal hejuru ibyo byose byabayeho. Rigani nkuko narembegarutseho ku munsi w'ejo tuzinjira mu busesenguzi mu buryo bwimbitse kuri uyu mukino uzaba ku munsi w'ejo saa tatu z'ijoro. Usesengurira abantu guhura n'igifi kinini, ubu ndavuga amazina akomeye cyane ya Senegal. Ndagira ngo uyu munsi usesengurira abantu ku bakinnyi batatu, uwa mbere yitwa Sadio Mane, uwa kabiri yitwa Idriss Gueye, uwa gatatu yitwa Kalidou Koulibaly. Ngerageje gufata muri sekiteri zose zo mu kibuga inyuma nango se nishaka gufata n'umuzamu mpere mu izamu Mendy, mutima wa defense Kalidou Koulibaly, mu kibuga hagati Idriss Gueye, muri attaque Sadio Mane. Gukirana n'aba bakinnyi bafite amazina akomeye cyane adahwanyije cyangwa se atangana n'ayawe witwara gute, ubundi abakinnyi bacu bakaba bitwara gute kuri ayo mazina akomeye cyane? Kuko ambasaderi yavuze ati nta gukangwa n'izina Sadio Mane kuko birangira n'ubundi ari umuntu nkawe. Nujye mu kibuga wumvishije ko Sadio Mane ari umuntu ukaze uzatsindwa, ariko n'umufata nkawe ntabwo bizakuremerera. Abasore bacu bakaba bitwara gute imbere y'ayo mazina akomeye? Football ni umukino uri collective, ni umukino abantu bahuza imbaraga. Nkagira ibyo nkora, ukagira ibyo ukora, twese twabikora neza tukaza kugera ku ntego zacu. Reka mbanze mpere ku gice cy'ingenzi cyane kijyanye no mu mutwe, kijyanye n'uko aba bakinnyi bagomba kuba batekereza mbere y'umukino, kijyanye n'uko bagomba gutegurwa n'uko bagomba kuba biyumva, bitari ukwiyumva mu magambo ahubwo bikaba ari ukwiyumva koko ubwonko n'umutima bihamanya nabo nyine ko uko ariko biyumva. Apana kubivuga mu magambo gusa ngo tugiye ngo gukora ibyacu ngo tutitaye ngo Senegal gutya na gutya, hanyuma ariko bakabivuga bafitemo ubwoba. Icya mbere umutoza agomba kubaganiriza ko turi underdog, turi munsi ya Senegal. Senegal ni champion wa Afrika, Senegal ifite itike y'igikombe cy'isi, Senegal ifite abakinnyi bari ku rwego rwa nyuma rw'umupira ku isi, twebwe no muri class ya kabiri ntabwo abakinnyi bacu barimo, rwa ngo bari muri za ligue eshanu benshi zikomeye ku isi kurusha izindi, no mu ma equipe akomeye banakina. Bivuga ngo bari kuri apoje bari kugasongera. Senegal ni ikipe yaterura igakina Euro, ni ikipe yaterura uyikuye hano ukayijyana muri Amerika Latine igakina Copa America kandi igakina n'amakipe amwe ikayatsinda, ni urwego rwa nyuma ruhambaye. So twe rero nta blame, nta kimwaro, nta soni ziri mu kuba twatsindwa na Senegal mu mupira. Bivuga ngo icyo ahubwo cyakabaye kidukuraho pressure. Reka mvuge ngo kuba twebwe turi munsi ya Senegal isi yose ibizi natwe tubizi byakabaye bidukuraho pressure, tukavuga tuti turi ready twebwe gutanga ibyacu byose bishoboka nka ekipe dushyize hamwe, none tukaza kwakira umusaruro uza kuva mu byo turi twashoboye gutanga ariko byacu byose. Noneho bikavuga iki rero? Icyo gihe ku mutoza akora icyo bita plan du jeu cyangwa se projet du jeu ku bandi bavuga gutyo cyangwa se game plan, irimo kuvuga ngo hari ibyo Senegal turusha ariko natwe hari ibyo dushobora kuba twazana bigori yo Senegal. Urugero uko twakenya na Mozambique iraturusha kugumana umupira, technically ni beza cyane kuturusha, ntaho bitandukaniye na Senegal.
Senegal nayo turaza gukina yiharira umupira cyane iraposesinga cyane simona dutambaza baro cyane ko n'abakinnyi bacu b'imbere cyane ntabwo ari abakinnyi bari ku rwego rwo hejuru cyane muri ibi abakinnyi turi kugendaho n'abakinnyi b'inyuma ndabiguha mu mibare ufashe dukuyemo umuzamu kwiza Olivier nawe ariko anafasha ku rwego rwo hejuru muri South Africa muri Free State dufite Manzi Thierry tukagirana n'amangwe ndabakina muri Far Rabat atwaye igikombe cy'igihugu naba pro bakina champion ya Maroc iri mu byebura muri eshanu nziza hano ku mugabane dufite Salomo wakinaga muri Urarat amazi imyaka myinshi ku mugabane w'u Burayi ni umukinnyi mwiza dufite umukinnyi nka Ange ukina mu kicuro cya kabiri muri Portugal muri CD Trofense urumva ko aba defenseri bane maze kukubwira bakina kuri nivo yo hejuru cyane dufite abakinnyi bakina kuri ari iburyo bari mu makipe abiri ya mbere mu champion w'u Rwanda Mangwende Amini Ombolenga ndetse na Serumogo basimburana kuri ya ruhande rw'uburyo nkaba wing back dufite Jihad na uvuye ku mugabane w'Uburayi mu kicuro cya kabiri mu Bubiligi nituvaho urumva ko dufite byibura abakinnyi batanu muri zone yugarira abakina ku rwego rwiza nujya mu bandi bagenzi babo b'imbere urasanga ni Muhajiro mu Rwanda ni Breza mu Rwanda ni Kagera kuri bench ya Simba yo mu karere bisobanuye gukireba abakinnyi ahandi imbaraga zacu ziri ni mu bwugarizi dushobora kugira tactically imbaraga sinzi niba wanyumvise neza amaheri yatuma duhagarika Senegal tugarire neza tugakina kwa ibyo ngibyo ibyo ngibyo urimo kumbwira ni byiza cyane ariko ndashaka runo turebe ibi bigugu bya Senegal ibi bifiri natangiye byita Manzi cyangwa Senegal Sadike cyangwa Mutsinzi Ange agiye guhura na Sadio Mane amwataka Breze arajya muri duel na Idriss Ganagay ukina muri Paris Saint-Germain. Mendy arabahanganye na Kagere Medukina muri Simba. Na amazina atandukanye mu kuyumva bitewe na nibigo bafite abakinnyi bacu bitware gute muri icyo kibuga bahanganye nayo amazina akomeye nafashe hingiro nk'ayo ngayo ane. Ntabwo birikoreye ibyo maze kukubwira birajya gusa kwitwara kwa mbere ni ukubanza kwakira ko n'abakinnyi nk'uko natwe turi abakinnyi ntabwo tugiye gukina umukino birinde gukina donc wenda tuvuge reka mbyite consequence ni ukuvuga ngo hari ukudakina iminota 90 y'umukino ngo uze none kureba ikivuye mu musaruro w'iminota 90 noneho wowe ugakina ibindi bitari uwo mukino ugakina consequence z'umukino ingaruka ziva mu mukino urugero ngo ese biramutse bibayeho ko wenda badutsinda igitego ku munota wa gatatu ugahita ubara ati mana ishobora byose se biramutse bigiye biba igitego buri minota itatu ugatangira gutekereza ngo Senegal igiye kunyagira wenda hakiri kare urinjiye muri stade ya duzem gwende nkuko bavuga wa mufana wa 12 mu Senegal yamanitse ya madrapo ibara ry'icyatsi kibisi n'umweru ibintu urabona bibaye ibindi bakubisa amavuvuzera amatoroshi urabizi ko none abantu muri East Africa baba banabyina bambaye n'ibintu hasi bimeze ukuntu wagira ngo bikoze mu migozi batigisa ikibuno ukabona iyo atmosphere ukabona iyo mood ukabona Sadio Mane yambaye igitambaro aradribuye wenda amangwe ndaranyereye mu minota 2 ya mbere donc abantu bagatangira kuvuga bati ahantu tugiye kwakorera amateka mabi yo kunyagirwa turamanukana igifurumba cy'ibitego bitegeze bitsindwe n'ikipe yose yo mu Rwanda ababibo nta pressure turi underdog kuri Senegal nta blame nta kimwaro nta pfunwe nta soni nta ntegenye nta nkuru idasanzwe iri bwandika Senegal n'itsinda u Rwanda ibyo nabikubwiye ngo ibyo bikuraho umuntu igitutu ni ukuvuga ngo ni urugamba rwa Dawidi na Goliyati mu mupira w'amaguru ariko ufite nawe ubushobozi bw'uko nubwo yambaye kwikwiza nk'uko Goliyati yari yambaye ushobora kuba ufite ibuye ryawe rimwe football icyo nyikundira ni umukino ubamo gutungurana uko muri 11 mushobora kugira amayeri tactically mugafunga detaye zose mukabamwe niyo score wenda ikabaho ariko ikabaho yegeranye cyane ndagwingira zoroshye ejo mundi Danimarika yagiye gutsindira Ufaransa mu Faransa muri UEFA Nations League ibitego biri kuri kimwe yarukaga kwitsinda mu 2002 yes nabyumva Senegal turimo turavuga iri hejuru iri kubaho ubuzima bw'ibyishimo nyuma yuko bakoze ibintu bidasanzwe twari gikome cya Afrika cyabo cya mbere buri wese imbere hariya mu rugo byagorana yuko yabahagarara imbere ariko ibanga riruta yandi
nta nubwo ari kuvuga ngo wenda ngo twakora ngo ibindi ngo bidasanzwe. Football ni ibice bibiri, ni mu mutwe no mu kibuga. Mu mutwe twakire ko turi underdog, tureke pressure, tubitwe dutange ibyacu byo ibyacu bigera naho nyine. Nibigera ko Senegal dutsinda 3-0 nibyo azurangaze twatanze lo maximum. Nibigera ko tunganya kimwe kimwe nibyo, icyo ni mu mutwe tureke gutinya tubitwe. Icya kabiri mu kibuga ariko strategy ni nukugarira ariko tukanagira plan yo gushaka igitego ngo twabikoze kuri Mozambique. Nukora ama block, nukugerageza kugara ariko tukirinda kujya kugarira mu izamu. Tukugarira byibura aho bita high on the pitch, byibura tukaza nko kuri metero 40 uva ku izamu ryacu, kuko Moindre erreur Senegal gukubisa igitego mu minota ya mbere. Tugapanika byinshi byo twabiye. Liga usko uri kuvuga ibintu nkumva na guca mu ijambo. Munyemeretse yo gusanisha umukino vuba inkunda gushaka kuyavuga nyuma ya mbere kurusha mbere ya match. Ubu turi muri build up ya match kandi ni equipe nationale yacu yitsinze twese turishimye. Ariko reka mbivugeho gato cyane ariko bitere bigana baye nkushatse kumvumbura kandi singunda kuvuga ku mavubi mbere uko akina match. Match ya mavubi na Senegal nta nihuriye habe namba na match ya mavubi na Mozambique. Abantu baze kubyitiranya. Nibaze kubyitiranya. Niba nabona mu kibuga match yo ku munsi wejo. Izaba inatandukanye cyane na match ya Mozambique. Tombora ikimara kuba twese twaravuze okay. Reka dushaka 6 kuri Mozambique, dushaka 6 kuri Benin. Nta muntu umwe sinzi ko umutoza yarataraboneka. Ariko nziko n'umukinyi atigeze atekereza ngo reka tuzashaka 6 cyangwa 3 ku ikipe y'igihugu ya Senegal. Never, ntago bishoboka. Impamvu rero kuri Mozambique hari plan A and B. Nuko nabakinyi n'umutoza bavugaga bati turi hanze, icyo ni kimwe nubwo na Mozambique twawiri hanze. None iyo ari na avantage no kumavubi. Mwibuke ko stade bakiniyemo muri Afrika y'Epfo nta nabafana bari barimo. Abantu bari bemerewe kwinjira muri stade bari abantu 50. Ku ruhande rw'amavubi yari yemerewe abantu 10, ubwo wenda tuvuge ko na Mozambique yari ifite 10, abandi ni abakafu n'abandi bakuzura abantu 50. Dakar yarabari atmosphere itandukanye cyane n'ibintu byari biri muri Afrika y'Epfo. Twatangiriye kuri Mozambique binje bafite plan A na B, kuko baravugaga bati tubanze twirinde kwinjizwa igitego, none iyi equipe ntubona ikindi katuraza kuzamuka tujye kwishakamo igitego. Cyane ko na statistiki icyo zatubwiraga mbere, amavubi yari yaratsinze inshuro ebyiri, ikipe y'igihugu ya Mozambique yaratsinze inshuro ebyiri, ikipe yaratsinze amavubi. Bivuge ngo equipe imeze gutyo munganya statistike no mu mutwe niyo umuntu yitegura n'umukinnyi ku giti cye avuga ati equipe ngomba kwikuraho amanota 3 uko byamera kose, kuko wari umukino wa mbere wa campaign. Reka rero njye kwiki peje uga Senegal. Liga ni yavuze ngo abakinyi ngo natwe dufite abakinyi ngo kandi baro irakinika. Baro ntihazagira kubeshyidundika ifite umuntu yidunda. Rere iyi match reka mbabwire bavandimwe. Carlos ni bashaka bamubwire. Naje mu kibuga ntaje gushaka intsinzi. Moindre rere ngo arafungura aje gushaka igitego. Baramukubita umubo. Ahubwo nasigara yirinda bagabanya amakosa. Kuko no kuri Mozambique nubwo twanganyije twagize amakosa menshi mu mukino. Ariko kiriya gihe umuntu yavuga ati namavubi ntagaherukana. Erega ikosa rikomeye n'ikibazo dufite. Uyu munsi twicara tukajya no kuvuba abakinnyi b'ikipe y'igihugu ngo turashaka umusaruro. Aba bakinnyi dufite baherukana ryari? Nyuma yuko baherukana nubwo mwavugaga ngo dufite bakana kabakina hanze, murabizi neza barakinaga. Muri babakinaga bakinye matches zingahe? Iyi Senegal tugiye guhura. Baheruka mu gikombe cy'Afrika. Ese giye habaga igikombe cy'Afrika amavubi yacu yarari hehe? Iyi Senegal tuvuga iherukana muri qualification muri playoffs ese igikombe cy'isi. Amavubi kuva mu itsinda bari gushaka itike igikombe cy'isi bagasezererwa basi niye match amikare bakinye. Iyi Senegal tuvuga umutoza bari kumwe. Amavubi yacu afite Carlos. Carlos amenye abakinyi be ari gukina umukino n'ikipe y'igihugu ya Mozambique. Nta wundi mwanya yigeze agira. Aya amavubi rero ni mureke tujye tureke umugani wa Bekene, mureke kumuhereza intoryi ngo musabe ko yarura inyama, ahubwo twereka twitege iminota 90 yo ku munsi wejo ikizaduhereza. Gusa nago jyewe nagira inama Carlos ngo fungura ngo kuri Senegal ngo ujye gushaka, ariko nanuvuga uri kuri no kontina ari munsi ya Senegal sofa ku mupira no bareba bakareba uyu nguyu ni no akagatiste kuri uwo mugabane bava kuri rimwe ariho bari bagarenga muri za 10 bakinjira muri za 20 bakinjira muri za 30 kombe bakabona kubona amavubi akaba ati uyu nguyu we nibindi bindi. So biragoye moral ma Senegal rije jo byo nakubwiye ngo uramutse ugende muri cyo kintu cy'ubwoba ukagendera kuri morale bafite ukagira ubwoba bungana na morale bafite
bagupfunyikira umuba. Ni ukuvuga ngo wowe icyo wikuraho rero, ikuraho icyo gitutu, bo ntacyo bafite kuko barabizi neza ko turi munsi yabo, nabo ntacyo bafite ntibatwikanga. Umuntu agira igitutu yabati ariko you never know. Imibare nyine. Uru Rwanda rwagira gushya rukankora akantu ngasezererwa, icyo gihe baba bari kuri pressure, biracyafunguye, biracyari open, barakina futu, bari alaise, barababo, bari exprime uko babishoboye, barakina match ko bagomba gukina, umva mu bwuzure bwayo, baratanga ibyabo neza batuje. Natwe rero ntitugendera ku bwoba bw'uko bari gutanga ibyabo batuje. Natwe dutange ibyacu bishobora kungana n'ibyo twatanga dutuje. Reka nkubwire mu magambo make, football Amavubi agiye gukina. Baraza gukina football yo kwirwanaho. Imbere y'umuntu ufite ibyo bigwi byose by'iminsi itambutse, rega mujye munababarira abakinnyi. Ni nkawe, ubu wowe ugiye muri competition exam y'akazi. Ugahita ukubitana na CV y'umuntu mugiye guhurira muri exam. Tarararara uyu nuyu yanyuza bigenda bityo. Utitaye ku bizamini byo mu ishuri wenda ngo yara distance n'ibiki. Hari gihe ureba CV y'umuntu ugahita wumva ubwo. Exam rero iyo warari exam kandi wowe waraba ari muri exam. Iyo ugiye muri exam ugira ubwoba. Ureba na degree. Ufata biko kumva ngo muri Amerika ukavuga uti ndatsinzwe birarangira. Ufata biko ukagira ubwoba. Aha kandi wowe mugiye mukibuka mugirire ni muwa bakire. None twekire birangire. Oya ntabwo ngiye mvuga ngo twiyakire. Burya umuntu atsindwa wemera gutsindwa ari uko birangiye. Ariko riga hari ikintu ujyamo nawe ukumva ufite ubwoba mbere yacyo. Umuntu akumva afite ubwoba ariko ko ari kariyeri yabo ari wo mwuga wabo bagomba nyine kukijyamo. Bagomba guhatana. Ebana ubundi ubu muntu wa mbere ufite akazi kuri match kwa kabiri, umuntu ushinzwe echauffement harya mwambara isi ubikora. Suri muri equipe nationale agomba guhata abakinnyi echauffement kuko buriya umukinnyi mbo yagize echauffement nyinshi akumva no kwa atmosphere abakinnyi ukuntu abafana ukuntu basakuza iyo stade yinjiyemo akoba burya akagenda kamanuka uko ushyuha ubwo bugenda bumanuka ku buryo uza kwinjira mu kibuga wamaze kwiyakira. Ubundi umutoza w'umuhanga yaswe agiye gukinira ahantu hari butera abakinnyi ubwoba abageza kuri stade hakiri kare bakahumva kare bakiri muri vestiaire bakajya muri echauffement kare bagashyuha amaraso agashyuha ubundi akaza kujya mu kibuga ameze n'umuntu nyine ugiye kwihagararaho. Nicyo kintu cyonyine bagomba gukora. Reka tuzakizavamo cyose. N'abanyarwanda bagomba kubyakira kuko ntacyo niteze. Ariko nta nicyo mwateguye. Niyo mpamvu tugomba kubabana. Oya kuko ntacyo niteze kuko Senegal iraturusha. Ntagarusha ntege kuko ntacyo niteze. Nta nicyo na blaming abari abasore. Kuko nzi ko banabarusha. Kandi cyo nabanenga gusa kimwe nyine abanyarwanda bariho batwumva bazaje gukigikira nubwo bari bo bazaba ari bakikubanya Senegal abakinnyi batanga ibyabo byose kandi ikibazo ariko tugomba nanone kugira na ku kibazo tutagomba kugira tutagomba kugwamo nuko bana basore match itari mbi bakoze kuri Mozambique twahita tubafata tukabahanisha match ya Senegal bigasa naho nta kintu bakoze kandi hari aga performance katari kabi bari bagerageje gutanga kuri Mozambique. So navuga ngo uko biri buze bimeze tubyakire tunenge yego kuko watsindwe nyine agomba kunengwa ntabwo habaye amakosa rigo gana navuze atabaye kano kanya yabaye kera ahubwo turi kuba mu ngaruka z'amakosa yakozwe kera ariko atrisa abahungu nibahagera rwose tuzababwire tuti mwatanze ibyanjye byose mutegure match ziri imbere kuko kampeni zaba igikomeza cyane dukore kuri sustainer Lumumba. Amasomo nyako yuko yakabaye menshi rigoga bagomba gukora hari ese sustainable bwabonye amasomo ku ikipe y'igihugu u Rwanda Amavubi uyu munsi cyangwa gutuma nshaka kuvugisha kuri ku Amavubi yabashikibashaka sustainable subwa mbere atoshye ikipe y'igihugu u Rwanda Amavubi ntekereza ko amasomo yahorana ahubwo hajya habaho gukora raporo iyo mu nshingano yahawe nubwo bari ikiraka atarakazi gahoraho. Iyo agarutse mu Rwanda cyangwa iyo ashyize akadomo ku kazi yawe ajya akora raporo akayishyikiriza abashinzwe amakipe y'igihugu y'abagore kuko Lumumba si ubwa mbere ari muri staff y'ikipe y'igihugu u Rwanda. Aya Mavubi 2016 n'ubundi yari ijinja aha bakiniraga muri sekafa y'abagore. Uyu musaruro batahanye itandukaniro ribaye nuko nibura batsinze umukino wo mu itsinda ko niwo bagarukiye. Kuko 2016 batashye bafite umwenda w'ibitego nta gitego na kimwe batsinze nta n'umukino n'umwe bari batsinze. Bageze amahirwe bahura mu itsinda rimwe n'umurwayi mugenzi wabo witwa Djibouti bamutsinda ibitego bibiri batahanye intsinzi. Mu by'ukuri icyo gihe navuga ku ikipe y'igihugu u Rwanda usibye ni senior cyangwa se umupira w'amaguru muri rusange y'u Rwanda nk'uko Infantino afashe umwanya akavuga ko baza uburyo nkiri kwa Infantino no avuyeho
akaza gusimburwa ni Infantino ubwo impamvu nagiye navugaga Motsepe yabari na Motsepe ko Motsepe amaze kujyaho ndabyibuka mu nteko rusange yabaye ya CAF yaravuze ati kintu cyambere na mbere mu bintu bituraje inshinga ku ngomanje tugiye gukora no guteza imbere umupira w'amaguru w'abagore n'ibijyanye nawo none bita binavura na politique Infantino ni Infantino rero murabizi ko minsi ishize yaranshije avuga ko bashaka guteza imbere umupira w'amaguru w'abagore niba umupira w'amaguru ari sport mu kwisi bigomba kujyanirana n'abagore nabo bakibonamo cyane ko umubare munini tugiye kureba abagore ni benshi ku isi ariko se nimba football ari sport rwa kuki abagore batibonamo niyo mpamvu yabari Motsepe yare bari Infantino bafashe iyo nzira bakavuga ko bagiye guteza imbere umupira w'amaguru w'abagore niyo mpamvu turi kubona nka Salma Mukansanga uyu munsi afite umwanya mu gikombe cy'isi cy'abagore twaramubonye mu gikombe cy'isi cy'abagore mu gikombe cy'Afrika mu bagabo tujya no kumubona mu gikombe cy'isi cy'abagabo muri Qatar ibyo rero reka n'u Rwanda natwe bijyanirane n'umupira w'amaguru w'abagore nimba bigiye guhera mu mpuzo amashyirahamwe ku mugabane wa Afrika bikazagera no mu ishyirahamwe mpuzamahanga ku isi natwe tuze kwibona biri included mu mupira w'amaguru w'abagore kuko kugeza uyu munsi umupira w'amaguru w'abagore ntago nzi agaciro uhabwa muri Ferwafa ariko results biduha hanze bitwereka ko nta mwanya munini ufite kubera iyi mpamvu nuko ekipe y'ubwo abagore tubona kuko iryo rushanwa ryaje bakabona ko bagomba gukina reka mba urugero rwa hafi Tanzania niriyo hariya Tanzania ifite igikombe giheruka na 2018 mu Rwanda nibo bakegukanye Tanzania nituruvuga ibingibi ngo gutinya ngo ukaka no bushongore bw'igihugu ikipe y'igihugu ya Tanzania abakinyi bari munsi y'imyaka 17 mpamvu mvuze 17 nuko ngira ngo nze gushyira akadomo mbivugaho yabonye itike yo kuzakina igikombe cy'isi kizakinwa mu kwezi kwa 10 kuva tariki ya 11 kugera ku ya 30 uyu mwaka kizakinirwa mu Buhinde u Rwanda ndibuka ko bari bagiye no muri draw ariko birangira ikipe y'igihugu bidashobotse kuyitabira imikino iyi Tanzania yabonye itike itsinze ikipe y'igihugu ya Cameroon ibitego 5 ku gitego kimwe none ikintu kirenze basohokanye na Nigeria na Morocco ibyo bihugu byombi turabizi ushoze ifite mu mupira w'amaguru hano ku mugabane wa Afrika rero nimbe kipe ifite under 17 izaguye guhigika Cameroon nuza kujya muri senior team nubahagarara imbere bakagukubita ibitego 4-5 abo bantu niba barateguye umupira w'amaguru ntago dutegura abagore nubwo biri wasi no mu bagabo ariko mu bagore ntabahari ubwo rero ayo masomo bazayamaze iki mugiye nayo batambutse mose ntacyo yamaze nibasubira inyuma bategure babashaka abo bakinyi barahari urabajyana bavanye hehe sostene muvane kukira ku mwakazi gahoraho keretse nimba tuzajya tubona bagiye kwitabira gusa ari kwitabira gusa nta somo rero dukeneye tuzajya tugenda n'udutsinda ariko bakinyi babakora muri championnat n'ibuka championnat bakurikiranye uzu buzima babayeho abo bakina se bafite ubushobozi na ma equipe angahangana bahangana kuko ari equipe ya Kigali yahuye na Kamonyi Kamonyi basigaye batsinda ibitego bingana wisangara ya Kigali yonyine ikina champion kuko ntago wambwira ngo nimba champion ikomeye equipe ifate run yo gutwara ibikombe bya champion 11 ese aba kinyo na Bundesliga champion na mupira abagore niba na Bundesliga Bayani bayishyiramo imbaraga ifite n'ubushobozi ko basikora bo bavana bakinyi b'ikipe y'igihugu. Eske AS Kigali ifite ubushobozi bwo gutanga nyine barayitwa ariko ntitubisanisha na national team nimba na Bayani ifite ubushobozi bwo gutuma national team ikomera. AS Kigali ifite ubushobozi bwo gutanga bakinyi baba competitive muri equipe nationale. Nasaka Navia zarayoyotse. Nge mu ijambo rimwe riko gatangira bisasira neza tubanze tumenye umubare wabantu turimo turavuga ni nubwo nta ni abantu baba bakeya ni abantu baba ari banyamuke ntabwo bivuga yuko hari avantage batahabwa ibyo byo abantu abanze babyumve neza kuba abagore ari benshi mu gihugu cyangwa ku isi siho twahereye cyane tugaragaza ko bagomba gufashwa kuko niyo baba ari bo bakeya ntacyo bitwaye nabwo gufashwa turashaka ahubwo gukomoza kuki ntabwo bikwiye ko mu gihe cya none abantu bashyira imbaraga mu bagabo gusa mu bagore ngo bahihorere kuko bijyanye n'ukorerwa mu bazi kubisobanura umurongo abayobora umupira w'amaguru ku isi no ku mugabane bawuhaye barashaka ko
umupira abagore utezwe imbere by'umwihariko nino mvona n'amakipe y'amaclub agiye kuzakina ibyizi zitwa Super League 2024 muri Afrika bayategetse ko ayo makipe agomba kuzaba afite amakipe y'abagore ni muri wa mujyo kuzamura umupira w'abagore icyo ni kimwe turi kuba kubashyiraho imirongo migari yuko umupira w'amaguru ugomba kuba wubakitse ku rwego rw'isi no kumugabane tugarutse mu gihugu cyacu hari imvugo ya umuturage ku isonga umuturage harimo umugore ariko byibura harimo yuko n'abagore bashoboye mu nteko n'ahandi turabona yuko aba harimo n'umubare utagomba kujya munsi birakwereka iki turi mu gihe igihugu cyacu kiri ku empoweringa abari n'abategarugori cyangwa se mvuge umugore muri rusange biraturuka ku mateka twagize yuko hari igihe batari empowered abo bantu bigaterwa nuko rero nibasigara inyuma ntabwo bavuga ngo abagabo barikorera kino gihugu ku bitugu bakivane aho kiri bakigeza handi hari undi mubare munini w'abantu usa naho imbaraga zabo zitari gukoreshwa kandi bazifite ni muri sektori zose rero na sport ntisigara turimo turabona ku Rwanda rwomba kugaragara nk'igihugu gikomeye through sport mugende murebe interview kuri YouTube ya RBA His Excellency aganira na n'umuyobozi wa Toronto Masai Ujiri yaramubajije siporo aramubwira ati niki gituma nyine mu Rwanda mushyiramo imbaraga kuri uru rugero nyine rungana gutya mwubaka ama infrastructure ibikorwa nka za Kigali hari n'abaye Becar n'ibindi aravuga ngo siporo birenze gukina gusa harimo pride harimo ishema ry'igihugu harimo ibindi bintu bivuga ngo ibyo dushaka mu mavubi y'abagabo tugomba no kubitegereza mu mavubi y'abagore nta gitandukanye ariko ngagaruka ku kindi kintu cyo guhindura imyumvire ku babyeyi nanone kuko ababyeyi babyara ababana abakobwa ni nabo babagenera kenshi icyo bazaba cyo umwana niba agiye gukina umupira birasaba yuko abantu babanza kumva ko ari akazi kazamutunga ariko kugira ngo umubyeyi abigirire icyizere aho ngarukira ababyeyi b'abanyarwanda banivuga ati have mama utaza n'impfundiko ejo none nkeneye kugushyingira kagwa umugabo rudasumbwa mukibanira before yuko mu byatekereza gutya wowe ukora iyo police ituma mu byayo yumva ari comfortable kuba yari ku mwana yoga ajya gukina umupira urayikora ute niho rigo gavuze aba bifite mu nshingano babikora bate ku buryo umuntu abona uhantu yahashyira umwana we nanyi nabona cyo umwana wanjye hanu nzi yuko nta kina kubivuga bibi nana kina ntazahembwa na ubyitayeho na ubikurikirana biraho na murongo na donc nanjye nzamuganirika kugira izo mfundiko so iki kintu rero kirasaba guterura abantu bahereye hasi bose bakabyumva kimwe policy makers bakabikora neza aba technicians bagahabwa umwanya baka implementing izo policy bigashyirwamo imbaraga mu mafaranga no mu guhindura imyumvire hanyuma buri muntu wese bikajya kumugera ku muturage wa sikuru wa mubyeyi wifite umwana uri nyabihu w'umukobwa areba uburyo ibyo bintu iyo nkundura yose byahereheje bikamanuka bikamugeraho akavuga ati umwana w'umukobwa nawe akwiye gukina otherwise bitari ibyo ngibyo ntatsinzwe sinakubwiye ko imara amasaha 24 cyangwa 48 kuvuga ku mavubi ntitubivuze Fire abantu ntibayirebyemo gacya niwongeye bakayibika tegereza sekafita tuzongera tuganira abwirwa benshi akumva bene yo nizere yuko rwose abishinzwe uyu mupira wabashiki bacu bagomba gukora iyo bw'abahundi ugatera imbere nabo nk'aho tugeze mu bagabo nubwo duhora tuvuga ko ntaho turagira nabwo hanyuma aba bashiki bacu mu mafoto ndimo kureba imbere yanjye bamaze kugera Entebbe bavuye Jinja bagiye gufata indege mu kanya saa tanu berekeza hano by'ibyo saa tanu n'igice kuko kugira ngo Kampala Kigali mu ndege ni 1:40 n'ibaye myinshi njya mu kirere rikamanuka cyane rwose ntabwo kanya barabara rero bagiseseka hariya i Kanombe tubashimiye ntabwo batagize rwose ngo buriye mu bigizi mukwe ntabwo aba atagize bakina bya gishuti hariya ku Kirenga Stadium Regan kipe ya APR ya kingi n'ikipe ya Gasogi United rubabye ngwe maze aperi match irangira itsinze ibitego bitatu byose kuri kimwe ibitego byose by'ikipe ya APR byatsinzwe na Baka Rwabuyeme Placide ndetse na Ishimwe Aniseti match nziza cyane kuri APR yitegura ibigugu bibiri kugira ngo isoze shampiyona ndavuga ayisigari na Police Rio
Ego APR FC rero aho champion rusubukurirwe igomba gutsinda iyo mikino ibiri cyangwa se byibura igatsinda umwe ikanganya undi hanyuma igahita yegukana igikombe mu gihe ariko yabirusha Kiyovu Sport bitego mu gihe yatsinda umwe ikanganya undi Kiyovu yatsinze imikino ibiri ifite harimo uwa Espoir izajyayo Rusizi n'uyizasoreza ni Kigali yakira Marie. So biri mu biganza byayo rero niyo mpamvu batangiye imyitozo hakiri kare abakinnyi babo benshi ntabwo bagiye muri National benshi n'abasigaye baravuga bati abari muri National bari mu myitozo bari mu kazi barimo gukina umupira namwe musigaye hano nta mpamvu yo kugira ngo mwicare ntaho nta kintu mufite cyo gukora muze mutangire mukina hakiri kare mushyuhe mumenyere ubundi mikino izajya kugaruka muri en forme. Ni byiza rero babikoze neza baranatsinda courage kuri abasore ba APR ubwo no kwihangana nyine kuri gasogi ariko hari match ya gishuti nta gishuti ngira nabaje no kureba nagiye kuyireba kapiteni yari umuvandimwe Breeze itanga ishaka Breeze iri match nziza cyane ku Rwanda ku mpande zombi gasogi nayo nubwo yatsinzwe bitatu kuri kimwe ariko nyaka yuko ni match yababereye nziza kugira ngo nibagaruka nabo bazasoze shampiyona neza. Ni match rwose kandi yari yitabiriwe n'abayobozi b'impande zombi ndavuga chairman w'ikipe ya APRFC Retona General Mbaraka Muganga nawe yari ahari yewe na Kakoza Nkuriza Charles perezida wa gasogi nawe yari yitabiriye umukino na mushuti we mudaheranwa ariko haje usko buriya ariko haje no sportif haje imikino myinshi aba ari kuri stade niyo ekipe ye itakinye ibi rero nibyo bita bikwereka intego z'umuntu icyashaka ubundi uyu munsi twagarutse cyane kuri icyo kintu cyo gutegura kuko bazi ko ari kwiruka ku gikombe utaragize chance zo kujya muri ekipe nationale reka tumushakire umukino wa gicutse kuko iyo umukinnyi ari mu myitozo gusa burya harya kubeshya ariko mukubite match aguruke ubundi uze kugaruka wongere mu myitozo uvuga uti ndaza gukosora iki ngiki aho kugira ngo wisange mwagarutse muri champion uvuga ngo abakinnyi ndabafite bakoze imyitozo yakwigubita mu kibuga agahita akubeshya kandi murabizi ko bitewe n'uburyo ubu ekipe ya APR na Kiyovu Sport bari gukururana mweke watakaza umukino bazafungurireho champion swati Kiyovu yahita gusiga swati ya APR yabikonfirmiye gutwara igikombe mamvuro ugomba gushaka imikino y'igitutsi imbere yuko champion igaruka ni byiza cyane ko bakomeza bari muri mu mwuka umwe ariko kandi reka mbagure yuko mu rwego rwo kuborohereza kuje banka yakuzaniye aba agenti muri karitsi aho utuye ubasha kubona serivisi nyinshi kuba agenti ba kuje banka udacikanywe udaciwe amafaranga menshi cyangwa ngo utonde imirongo yo muri banki hamwe n'umuyegenti wa Kuje Bank wafunguza konti iteza imbere idakatwa ku kwezi wabitsa wabikuza wakohereza ukanakira amafaranga ku bakiriya cyangwa abatari abakiriya ba Kuje Bank wakwishyura ifatabuguzi rya televiziyo umuriro wa mayinite n'ibindi byinshi gana umuyegenti wa Kuje Bank unyurwe na serivisi zitandukaniro ku bindi bisobanuro wagana ishami rya Kuje Bank rikwegereye si byo rigoga ubitse muri Kuje Bank Katubata karo gato cyane rero ubundi tuzuze twerekereza ku mugabane wa Afrika turebera hamwe uko ibihugu byitwaye ni weekend gushaka bashaka tike izaberekereza muri Cote d'Ivoire mwakuta rigane ku mugabane wa Afrika ni imikino n'umuntu twagahukagaho y'amavubi n'abantu barimo kuyikina icyatunguranye n'abaturonye ba Congo Kinshasa cyangwa se DRC batsindwe mu rugo batsindwe n'ikipe y'igihugu ya Gabon nyuma y'urugendo rurerure bakoze bageze i Kinshasa habura amasaha abiri ngo match iberiga nibyo ariko basha gutsinda igitego kimwe ku busa Congo Kinshasa y'umutoza Hector Coupe ejo bundi yari irimo irakina imikino ya playoffs yo kujya mu gikombe cy'isi kina na Maroc ibasha gutsinda Maroc yari kwikarifiya ariko Congo rwose ikora gashya itsindirwa ku Stade Martir gutakaza imatch mu rugo bafite déplacement bagomba guhita bakora birumvikana match yo hanze igomba kuza bategetswe gushaka insinzi kugira ngo byibura barebe ko batangira gushaka itike ishobora kuzabajyana mu gikombe cya Afrika Congo ubundi sinzi ikibazo ikunda kugira ifite imikino nkingi y'amakarifikasiyo ikunze gutakaza imikino ahubwo utatekerezaga ukazasanga igiye kurwana ku munsi wa nyuma ishaka amanota menshi kandi akaba yarayabonye imbere mu makipe make cyane yatsindiwe mu rugo nayirimo gutsindirwa mu rugo inyinshi zaratsinde kugeza nk'icya 90% ni zitashoboye gutsinda zarahanganyirije noneho urebye ku rupapuro abakinnyi ba Gabo beza babandi bakanavuze ngo bagenderwe ntibari bahari ntabwo wanga
ntabaremina murabizi ko yasezeye Aubameyang nubwo ngo bagezeho batakisha umwataka wavuye muri Kiyovu Sport. My friend wakinye muri Kiyovu Sport babika ayinyabika kimwe birangira ari ukubigenda kongo ikora amaramplaso miragerageza ikoresha imbaraga zose birangira n'umuri ndashoboye kubona resilita cyangwa se ngwigombore bayiriya meshake baneskenske bano ba Jonathan Bowling Mpangi nta mukinyi tashyizemo bigaragara ko ikibazo gikomeye umuntu nawe atarafite wenda ni backup ku ruhande rwa Congo Kinshasa. So ikigaragara rero biragaragara yuko nkuko ari yana batsinze mu rugo ubushize kuko bare muri nubundi muri pool imwe irabatsinda yigabo y'abaturanyi babo biragaragara yuko muri iki gihe isa naho umupira wa Gabon azamutse kurushaho Congo cyane ko Gabon iruka no mu gikombe cya Afrika Congo idaherukayo ubwo isa naho yari ikiri muri iyo mutu ariko bakajyana n'umutoza mwiza cyane Patrice Neve tozo mu Faransa muhanga cyane mu byukuri toza Gabon umetrize umupira ku mugabane wa Afrika numwe mu bagabo we nuwita le sorcier blanc cyangwa se umupfumu w'umwirabura niba ariko nabyita bamaze igihe ku mugabane wa Afrika bagerageza mu byukuri kugenda bametriza kumenya ngo ikipe ikomeye angahe yoroshyanga na itsinda ku ngo ko byagenda ku ngo ko ibazo by'indege bagize bakabanza kujya gucira muri Portugal Barcelona muri Espagne i Barcelona bakagaruka Kinshasa abana amasaha abiri ariko bagakina match yagomba kwa kwisaha ya saa 12 gashyirwa saa 4 z'ijoro n'undi bakarangira bayitsinze navuga ko travail ikomeye cyane ndetse n'urugendo rutwereka yuko ari abantu biteguye bakagira abatoza beza bashobora kugenda neza cyane kureza kugira amazina gusa ariko ikipe wenda muri rusange yifitemo akavuyo no gutegurwa kwayo bitameze neza. So congratulations kuri Gabon hanyuma Congo Kinshasa nayo ubwo nyine no gutegura match kuri kiwe muri Sudan bakara ko bayitsinda bitagenda uko amahirwe bagatangira kuyoyoka. Turacyari rero mu baturanyi Tanzania yo yari ikotono n'undi muri Benin yakinaga na Niger nayo ha yujuje ibyangombwa byo kafi isaba bakiniye muri Niger niho hafi bakiniye nako muri Benin niho hafi ya Niger Tanzania inganya igitego kiba kuri kimwe ni ikipe ya Niger igitego cyatsinzwe na Mbole bavana yino tarimwe nabwo ntagari bibi kuri Taifa Stars hanyuma abaturanyi bacu bo mu majyaruguru ndavuga Uganda bari iyarije muri Algeria batsindwa ibitego bibiri ku busa ariko ga ya batsindwa ibitego bibiri ku busa bari hanze ubwo ikiza gukurikira ubundi izi campaign iyo zigitangira abantu bose nkunda ko zitangira abantu bose bavuga ati birashoboka noneho bikasigara uvuga uti imikino mu rugo home advantage bikazarangira hari abari mu mibare nsinde bantsindire wabita bimenye imana Bonfils Caleb muramuzi cyane yanyuze mu kipe ya Rayon Sports yabashije kubona igitego kimwe ku busa aho bita muri Namibia banganyana na Namibia igitego kimwe kuri kimwe karibu niba sinzi igitego ndigani ndabona utabyemera nka kimwe kuri kimwe na Namibia baranganyije rero ariko karibu nubwo yasinzi igitego yaje kuboneka ati mutuku ibaze ko yatsinze igitego kuva 8 kuva 9 bakamusohora yatsinze igitego ariko 8 n'8 8 n'9 ahita abona umutuku ariko Bonfils Caleb yari yatsinze ikindi igitego baracyanga hanyuma wabonye nabyo bitavuzweho rumwe cyari igitego rwose urebye ku mashusho ni umusore umeze neza cyane iyi kipe y'abaturanyi y'intamba ku rugamba gukora nk'iriya draw away biba bitanga mu by'ukuri icyizere gikomeye cyane surtout ko noneho nka Nigeria yari iri iyo noneho na Aprito Namibia yari iri mu rugo ifite abakinnyi beza cyane mwe kuko ari ikipe yancurishye ndari iri mu gikombe cya Afrika ifite abakinnyi benshi cyane muri champion ikomeye ya South Africa abakinnyi barimo nk'abasore bitwa Basharuriro umusore w'ikipe yes Sharuriro ni umwataka w'ikipe ya Mamelodi Sundowns ni umwe mu bataka mu by'ukuri navuga ngo umuto wa 10 yari yakiba beza ku mugabane bahari barimo barakina ku rwego rw'umugabane akaba rero yaraje kugorana cyane aza kubona igitego hakiri kare ariko abavandimwe b'abaturanyi baza kuba abagira batya baragombora barana bananditse nari kindi gitego baracyanga ariko ugomba no kureba generation bazamukanye muri iki gihe abarundi bafite equipe mu byukuri yakabaye bitabaye by'umupira ibona qualification y'igikombe cy'Afrika ibaza ko abakinnyi ba Kiyovu Sport nta numwe urimo kubanza mu kibuga kwipima nta bihari kuba ngo abakina mu Rwanda ni wa muvandimwe bore bateye amabuye bamaze gutsimo na APR bitanize igimana kare mu makaye impamvu mu byo ko bishoboka ni iyihe iri nota bakuye muri Namibia wibuke ko abarundi itsinda barimo harimo igihugu cya Kenya iki gihugu cya Kenya cyarahanwe bisobanuye ko bari mu itsinda ry'amakipe atatu ni Cameroon na Namibia ni Namibia n'u Burundi rero
niba amatsinda ari 10 aburi tsinda rigomba gutanga amakipe abiri abiri ntabwo wumva ko logique yoroshye ko ikipe yo gukina nayo ari Namibia kubera yuko Kenya itazakina yahanwe hagahita haza ikipe ya Cameroon nishaka ibatsinde home and away yebo bakoze inota kuri Namibia niba kubita Namibia mu rugo biroroshye cyane abarundi kujya mu gikombe cy'Afrika babifite mu byakwirangara nabundi afite ikipe nziza bakoze di banganyije awe nibatsindira mu rugo Cameroon nishaka ibatsindira Rectovirus ariko bana bareko Cameroon zaba batsindiye nde Namibia Rectovirus ubwo rero bafite guhita bakina n'ikipe ya Cameroon ku munsi wo kwa gatatu saa 9 irujumbura baramutse bashoboye kubona inota rimwe abarundi bajya mu cyaba gabaye urumva ko ariko afite generation attention abantu abedi yicara pica kicara banjanira muri national ivubi breze yakina picu ne yakina mwanya wa breze ruboneka biri yasimbuye abedi ni babanzamo bikubwira ngo qualité irakora difference irakora difference ubwiza bw'abakinnyi hanyuma kipe ya Senegal turi mu itsinda yatsinda Gabon itegura kuri kimwe bya Sadio Mane kuri penalty ebyiri yateye n'ikindi yatsinze ariko dushobora kuzakina na Benin tudafite umugabo bita Almeida wabonye ikarita y'umutuku ku munota 51 nuko byarangiye rero n'imikino yabaye ni Gambia yatsindaga South Sudan kimwe ku busa Algeria twabivuze yatsindaga Abagande bibiri ku busa Mali yatsinze Congo Brazzaville ibitego 4 ku busa hanyuma Botania mu rugo yihagazeho rwose itsinda Sudan iyingiye ya ruguru ibitego bitatu byose ku busa ngiyo imikino rero yabaye bwa ku munsi wo kuwa gatandatu yabaye ku munsi wo ku cyumweru ku munsi w'ejo nuko Malawi yatsinze Ethiopia 2-1 ndetse Madagascar inganya na Angola 1-1 mu rugo hanyuma Central Africa mu rugo bari bakiriye gana banganya 1-1 Botswana yanganyije na ba Tunisia mu rugo ubusa ku busa Misiri biyushya kuya mu kino tanya ku isaha y'isaa 3 bari bakiriye ikipe y'igihugu ya Guinea maze Mustafa Mohamed ku munota 87 nibwo yahagurukije abanyamisiri itego kimwe ku busa rero umupira urangira gutyo uyu munsi hari umukino umwe aho ikipe y'igihugu ya Equatorial Guinea saa 3 iza kwakira ikipe y'igihugu ya Libya muri Sekafa uyu munsi naho hari imikino nubwo u Rwanda rwasezerewe South Sudan saa 9 irakira Ethiopia naho Tanzania yakira ikipe ya Zanzibar ku mugabane burayi Liga ni Ukraine yahanganaga n'ikipe ya Wales biza kurangira rwose bitsinze igitego ku mutima 34 icyo gitego bitsinze niyo cyababujije kujya muri Qatar. Ah no mpira gahinga bushira mweza mu birangira batsinzwe igitego kimwe ku busa agahinda kenshi kuri iki gihugu kiri kwinyurira mu by'intambara abantu bose bari bagifitiye impuhwe byanye n'ibihe bari gucamo bya politiki ariko nyine abanya Wales nabo bashakaga 64 kujya nyuma y'imyaka 64 Gareth Bale bibafasha muri kuri uwo mupira ateye Gareth Bale wavugaga yuko ni baramuka batabonye qualification ahita asezera umupira ariko ngo ubwo bayibonye ngo gusinya amezi 6 gusa mu ikipe ya Cardiff City kugira ngo agarde forme ubundi akine igikombe cy'isi mu kwezi kwa mbere azahita amanika inkweto aseze mu mupira w'amaguru ubundi ngo abivemo burundu ubwo no gutegereza ukareba icyo cyemezo cya Bale ariko ubwo tumenye indi ikipe ije ihagarira umugabane w'Uburayi ariyo Wales Karim Benzema yahagaritse ikirego cy'ubujurire ku gihano cy'igifungo cy'amezi 10 asubitse yakatiwe nyuma yo guhamwa icyaha twakije DS rero mu makuru agezweho ya muri amasaha ya saa 5 mushimwe cyane Liga koze cyane shimira cyane Rigoga ndagushimira intangiriro nzazi cy'umweru shimira cyane Fisiale kuri iyi video ndetse na Yves Vijo Karanawe adufotora tumeze neza tusubira saa 3:25 mu isaha y'uburyo iri butangira na JDS saa 6